Phone yanjye, phone yanjye, phone yanjye. Umupira mu maso. Nakwica n'ururere mu maso, nakwica njyewe. Reba hepfo vuba urashyushye. Kumagarika bite byawe wowe? Ugiye guca hariya? Siyo nzira se, si ibisanzwe? Bwira iwanyu bagwigira isanduku wamaze gupfa. Nicwa n'iki? Hari Bite byawe? abicanyi. Habaye iki? Baranyambuye. Ubu se urasa nk'umuntu bambuye cyangwa we nturi muri abo bambura se? Ubwo ndi kugukeka wewe, ubwo urasa gute sha? Ahubwo nawe ndagukeka. Naribi wankeka utankeka. Shana. Ikomereze. Ndi kugukeka. Gende. Wirinde kunkurikira, wirinde kunkurikira. Hari abandi bari bugukurikire batari jyewe. Wirinde kunkurikira dore mwigize ibisambo mwanze gukora. Umaze iminsi uryama mu buriri, ariko uyu munsi ushobora kuryama mu kabogisi gatoya benshi bakunze kwita cercueil. Wirinde kunkurikira. Abaturage abandi nta twumvikane n'inzoga bwa buzima bwawe tujya. Ayi we, bana we, baranyicaye, mutabare! Yesu we, baranyicaye! Aba bari kunyambura we! Yesu we, aba mutabare we, bana we, bana, yewe ibisambo, ibisambo we, bana, baranyica we, mutabare! Yewe, mutabare we, Yesu we, bana, Yesu we, bana we, Yesu we. Ndi kwihuta man, ndi kwihuta, naje kare ahubwo nabuze akamoto. Umva. Bigenze bite se uri kwirukanka? Bari banyishe, umva. Bande Uri se kujya hehe? Bande bakwica nyine? Baranyibye telefone, radiyo, inkweto, byose barabitwaye, bari banyambuye. Oya, ahubwo wasinze. Uri kujya Wasinze. hariya hirya, dore ni abasore Oya, babiri, wasinze. umwe yambaye igikote cy'umukara n'ikintu cy'ikigofero ukuntu, undi yambaye ibintu bari ariko nabonye ikigofero cy'umukara nuri buri kujya. Iryo ni itabi. Ndagufashije. Oya. Ushaka uza twisubirire? Oya, ntabwo nasubira. Ikize man bro. Kasi ushaka kundya wowe sha? Man, fata ahubwo zino nkweto bro. Fata zino nkweto, genda fata iradiyo. Ngo zimange inkweto? None se ufite ya phone? Ariko phone irimo angahe? Ufite ya phone ati. Za radiyo man. Wapi phone? Radiyo ni iyanjye. Inkweto man. Iradiyo ni iyanjye man. Kuko ufite ahubwo zana na ya telefone tuyigabane. Phone man, phone za handi. Ngo wayishyize he? Za handi. Bro, ibyo ntabwo wabimbwira. Zana n'izo nkweto ahubwo. Zana n'izo Man, nkweto. twumvikane. Zana. Ndagutera umusore wawe. Umva, twumvikane. Zana n'izo nkweto. Umva, semereza n'urwo ngurwo man. Oya nyine. Kuko ufite ya phone man. Sema ngo tuva man. Zana man. Man, ushaka ko turwana se? Ushaka ko turwana? Sika wanyigaba sana cyo. Cyane n'ikire gifite amafaranga. Nabonye muragasuka ntabwo muri bumufate. Nababonye cyane, mwari muzi ko munyambura sha, mwari muzi ko biri bukunde, twarabamenye mwabisambumu. Umuswe utuko wanakica. Mwajya mukoresha imbaraga zanyu mugakoza kwambura abantu mugasubira. Ntabwo. Umuswe yaducitse nyine ntakundi. Nzamufata ubutaha, mwihorere man, n'ubundi. Ya nenge yacu yagiye. Gisanga igikire. Byataye. Wambaye rinete kuri. Umva se man, zino nkweto nyine ndazitwara zose. Ni iradiyo. Umva se, umva va tugorane man, yindi no gushya man. Tuvuga ni ibiki? Ni ibyanjye byose. Ntabwo wabicikana. Ibiki? Gute se? Gute nyine? Wowe uri kumva ngo telefone gute? Ah sha, nawe urakabya we. Mara. Mbwira umunsi wafashe ibuye. Njye nafashe ibuye. Njye nafashe ibuye ndirukanka. Nambuye. Wambuye. Umva rero kamwe kuko Ntabwo wabyaje bicika. Kamwe kuko tugiye kubigabanya. Ehe. Fata gutya. Kwanza nazo nguha kuko ufite na phone man. Akabino uzobimbwira. Phone radio, phone radio. Okay. Phone ra. Nari bifata. Ni gutyo ubwo nyine tu. Ariko wa musore urandiye, umva nyine. Munyishe ejo nyine duhuze nanone kwa kuri kwaje. Duhure nyine tubikore. Shasu Kirangiye nta kundi.